Igihe kinini kongera kwisanga mu kibuga munatsinda ni ibintu mwakire gute ni ibintu byiza cyane ko tubonye n'amanota 3 ni ibintu binshimishije kuri ngewe ndetse ndakekana abagenzi banye muri groupe birabashimishije ndetse na ikipe n'abafana muri rusange barishimye hanyuma Hadji dukurira urujuje twagiye twumva ibintu byinshi ngo rimvikanaga na Zelfani ni wanakinaga n'umutoza kare yabigarutseho muri match yavuga ko n'umukinnyi mbese byagaragara ko warashyizwe ku ruhande muri make wapfuye kina na Zelfani muri make nge naho navanga ko ari cyo napfuye nawe icyabayeho harakaksiyo kabaye mu myitozo dusa nkaho tugiranye kibazo ariko ntago byari grave cyane ku buryo navuga ngo naramusuzugwe cyane agize ute ntago nigeze musuzugura icyabayeho ni ikosa nakoze mu kibuga bisanzwe musaba imbabazi ntiyambabarira ariko nyine byararangiye tu nta kindi kibazo yagiye dufitanye ko bivuga ko mwendega ngo no gufatana hano oya na magambo yagiye avuga ku ruhande gusa ngiye ntago nshobora kujya gufatana n'umutoza ni ibintu byagiye bivuga ku ruhande biva ku ruhande kuko ntago nigeze mfata umwanya ngiye kubivuga gusa nta kindi kibazo nigeze ngirana n'umutoza kongera rero kugaruka mu kibuga biragaragara ko umutoza wa de agufite icyizere no muri interview itegura match yarabivuze kuri umwe mu basura bona bafite impano twavuga ko noneho muri uyu mwaka intego za Hadji ari izihe cyane ko umwaka ushize yari yagaragaje ibishashi byo kuba umukinnyi mwiza ya niko bimeze nkuko byagaragaye umwaka ushize nagize season nziza nibyo nshaka gukoraho rero kugira ngo nongere kureba nimba nagirirwa icyizere muri equipe nationale ndetse no muri equipe yanyagaruka muri 11 bagomba kubanzamo ariko Hadji tubwire wagiranye ibibazo na Zelfani ntanubwo ari nawe wenyine yari umutoza ubafata gute mwabonaga bafata wenda nk'abantu mukora akazi aza kubashimirwa cyangwa yabafataga wenda nk'abantu baraho badafite icyo bavuze buri wese buriya mu buzima busanzwe buri wese agira uko yitwara we nyine uburyo mwe mwamubonaga wenda yabaga aggressive cyane kuko ni umuntu ukunda insinzi ntagara kuvuga ngo ni umutima mubi nge biriya ntago nta mutima mubi nabibonagamo icyo nabonaga nuko nawe yabaga ashaka insinzi kugira ngo akazi ke kagende neza nawe urabiza ubwawe kugira ngo yubonye umuntu utari gukora akazi neza nawe uzu buryo umutwara nawe rero ni muri ubwo buryo wenda uretse uburyo byagaragaraga cyane ko yabaga aggressive cyane nawe ubundi nta wundi mutima mubi we kumubura mutakaje iki nta urebye ibyo ngibyo ntago nabyinjiramo cyane hanyuma match ukurikira ni Musanze iyoboye championa ni match mugiye gutegura gute nyuma yaho gato mukati mukurikizaho app iminsi mike app iri musozo ku kwezi ni match none twavuga ko mugiye kugendamo gute match ya Musanze ni match izadusaba imbaraga cyane ko ari izaba yatwakiye ni match tugomba gukoresha imbaraga zose dufite kugira ngo tuyitsinde ndetse dutegure match ya peri neza cyane urumva rero tugomba gutanga ibyo dufite byose kugira ngo tuyitsinde cyane ko bizaba ni ituye imbere nuvuga ngo ni tuyitsinda bizaba bidufashije kuba twagira ute twayegera nuvuga ngo rero ni match tugomba gutanga ibyo dufite byose dusaba n'abafana ubuyobozi bose ko twabasude tukegerana kugira ngo match tuzabashe kuyitsinda tuzinjire muri match ya derby duhagaze neza cyane Hadji murakoze cyane kuraje